Aha ni mu murenge wa Ndora mu karere ka Gisagara. BTN TV yerekeje mu kagari ka Mukande aho umuturage witwa Nyabyenda Jean amaze icyumweru kirenga arara munsi y'igiti we n'umugore we ndetse n'abana bakiri bato. Intandaro yo kugira ngo uyu muturage akurwe mu nzu ye ngo byaturutse ku makimbirane amaze igihe kinini afitanye n'umuturage witwa Hita Yezu ngo wamuhaye moto maze ngo bayipatane yuko ngo azamwishyura amafaranga agera kuri miliyoni ebyiri. Uyu muturage ariko ngo yaje gukora impanuka amaze kumwishyura ibihumbi bigera kuri 600 nibwo ngo Hita Yezu yaje kumwambura iyi moto aza kuyihundi muntu uyitwara nyamara ngakomeza mwishyuza amafaranga amurimo. Yewe nagiranye amasezerano n'umuntu amamoto amaze kuma moto ndakora ngeze hagati amasezerano atararangira ngira ikibazo nkora impanuka ndavunika amaze kuvunika byabaye ngombwa kongwa rutari ngwe rutari yaje ngo twumvikane yarabyanze aravuga ati moto yanjye yimye moto ndayimu nyimuha amaze gutwa kumuha n'ibihumbi 650 na bibiri. Yewe nasohowe na Gitifu. Gitifu nawe yahamagawe na polisi bari kumwe nabo bagabo Gitifu murenge oya Gitifu akagari kuko nawe bamuhamagaye bageze ahangaha naho naraye murahagira murebe byagenze gute waraye he dore naraye munsi ya kirya giti niho bafashe ibintu byose batamo n'ibintu byose babihaye abantu barabisoba. Nyabyenda avuga ko ibyo yakorewe n'umunyamabanga nshinga bikorwa aka kagari kabo ari hohoterwa rikomeye. Nagiye kumva numva banyoheje impapuro zo mu bunzi bakagari ngo tujye kuburana yandeze tagenda turabura n'abunzi bakagari bamutwira yuko igihe ntara amasezerano yanjye akirimo atagomba kunyambura iyo moto barampamagaye naho ndagenda ndababwira ati jyewe uyu muntu nta deni mufitiye kuko icyo nakamwishyurira yaragitwaye nangarurire moto mfitanye amasezerano nawe ntararangira narangira basi ntamwishyuye azandeje ishe inyuma nuko nta butabera abantu tukigira kuko turi kurenganywa kuko nimba umuntu afite mukuru we akora mu rukiko ndibaza ko atari no kugomba gukora urwo rubanza niwe waruciye mukuru niwe waruciye n'amara niyo myanzuro ariho. Abaturage batuye muri aka gace banenze inzego z'ibanze zaje gukura uyu muturage mu nzu kugeza amaze icyumweru cyose arara hanze we n'abana bakiri bato bakavuga ko ngo bari kurindira imyanzuro y'urukiko kuko ngo n'ubundi bari kuzaburana ku itariki ya 15 bakibaza impamvu bihutiye kuza guteza icyamunara kandi urubanza rutaraba nabyo bikabayobera. Nimba koko habaho ubutabera muri aka karere ka Gisagara nibo dukeneye mu murenge wa Ndora mu kagari ka Mukana. Genda nk'abayobozi mutureberera cyane kurenza twebwe nabura mukagira igihe cyo kuduha tukishyura iryo deni ariko abantu ntibabe hanze. Hari n'undi muturage waguze na Nyabyenda ndetse aza kubaka inzu mu isambu nawe avuga ko ngo ari kurenganywa n'aba bayobozi dore ko nawe ngo bamusohoye iduka rye ryose bakarishyira hanze. Inzu jyewe nayiguze n'uyu mugabo yaguze ikibanza ndubaka abaturage bose barabizi nta kibazo mfitanye na leta nta n'ikibazo mfitanye n'umuturage n'umwe. Amafaranga natanze nahaye umuntu waguze hano ano mazu yacu ariko Gitifu niyo atwandikiye akagari ka Mukabo. Abandikira iki? Atwandikiye yuko nkodesheje inzu kugira ngo nkunde ntarara hanze kunzu yawe kunzu yawe kandi nabahaye 100,000 ku mezi abiri. Umunyamakuru BTN TV yageraga muri aka gace umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Ndora ngo bamubwiye yuko ngo haje umunyamakuru wa BTN TV nawe yahise yihutira kuhagera maze atubwira ko ngo iki kibazo cy'uyu muturage kimaze igihe kirekire ndetse anavuga ko ngo nta kindi yarenzaho bitewe n'uko ngo imyanzu uyu muturage yafatiwe ngakwiye kuyakira kuko ngo yabifatiwe n'inkiko. Tumubajije kubyaya amafaranga umunyamabanga nshinga bikorwa wa kagari yafashe avuga ko ngatigeze yafata ahubwo ngo nyiri gutsindura urubanza ngo niwe wayasabye amafaranga agira ku 100,000. Makuru ntabwo twamenye ko umuntu yaraye hanze nta nubwo inzego z'ubuyobozi zabigizemo uruhare kubera ko ibyo ngibyo amakuru twagiye twumvise ko ari amakuru ajyanye n'inkiko n'ibyemezo by'inkiko ariko kurara hanze ntabwo ari cyo. Ntabwo umuturage ufite nyiririya nzu yatsinzwe urubanza mu bunzi rwerekana ko yagombaga kwishyura amafaranga hanyuma barangije ntiyakwishyura amaze kutishyura bajya kujurira bajya mu rukiko bagiye mu nkiko rero inkiko zemeza yuko ingwate yari yaratanze
ajya ku kuideni rya kuko ni moto bari barakodesheje ingwate rero ko igomba gufatira ibyo rero nk'ubu basha mu inkiko ba niho ikibazo naho cyagaragaye none ubuyobozi nubundi twubakira abantu batishoboye nubundi umuntu bigaragaye ko adafite aho aba tuzamushakira uburyo bw'ahantu yababaye by'agateganyo kuzageza igihe abonekera ubushobozi bwo kumwubakira hirya ni hino hakunze kumvikana amakimbirane nk'aya areka kenshi na kenshi agakunda gutezwa na bamwe mu bahesha b'inkiko baza guteza cyamunara z'abaturage kandi bakabiteza imanza zitararangira iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni aha ndi mu murenge wa Ndura ndi mu karere ka Gisagara ndi mu ntara ya Majyepfo sinzi niba babishinzwe wenda babasha gukora ubukangurambaga wenda bukagera kuri bose ariko umutsi ku munsi iyo nubona umwana waruzi muto ko banafite inda ejo kabona undi ni ibintu bimaze mbega hari n'abasigaye bavuga yuko muri Gatsibo ngo isugi ngo ari ibyaye rimwe aba ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Gatsibo bari kugaruka ku kibazo cy'abangavu baterwa n'abakiri bato bavuga ko gikomeje kwiyongera umunsi ku wundi aho bamwe bavuga ko ngo usanga biterwa no kuba hari bamwe mu babyeyi usanga baratezutse ku nshingano zabo hari igihe biterwa n'ababyeyi badahereza abana babo ngo babe hafi umwana ugasanga ajya ku ishuri iwabo barabizi ko ari umunyeshuri baramubonana inkweto bakamubonana buri kimwe batazaho cyavuye ntibabimubaze ugasanga azanye ikintu kitazwi ejo aragiye ntatashye ese ukibaza kenshi hari igihe umwana habaho kutanyurwa ariko hari n'igihe kenshi njye mbona biterwa n'ababyeyi kuko hari ababyeyi wenda ashobora kugenda umubyeyi ashobora kuva mu murimo sibyo yamara kuva mu murimo akagenda kitahira ninjoro nazi ngo abana biriwe mu rugo bariye cyangwa ntago bariye umwana agejeje imyaka 13 12 atangiye kugera muri cya gihe umubiri we utangiye guhinduka cyangwa nawe haruka atangiye kwiyumva aho kugira ngo umubyeyi amuganirize uko azajya yitwara wera ati mwana wanjye udore imyaka ugezemo ugeze mu myaka yo kuba watangira kubona ibimenyetso bimwe na bimwe ku mubiri wawe ntugire icyo ubona uzambwira wa mwana akaba yanabijyamo agatinya kuba yabwira umubyeyi ese azabwira wa mubyeyi watashye atameze neza ese azabwira wa mubyeyi wenda tubare niba afite nk'umubyeyi w'umupapa wenyine azaza wa mupapa uzaza yatashye yisindiye icupa abirukanka n'abamenesha ku ruhande rwa bamwe mu babyeyi twaganiriye nabo bo batangaza ko ngo usanga hari bamwe mu bana b'ubu nabo ngo batacyumva impanuro z'ababyeyi akaba ari nabyo bibaviramo gutwara izinda z'imburagihe hari umwana utajya uhugurwa ni ukuvuga ngo isaha ya saa 12 usanga abana hafi ya bose b'abakobwa bari hano mu muhanda ukibaza ngo uyu mukobwa ataha ryari akora imirimo y'iwabo ryari muri cya gihe hari muri uwo mugoroba ntaba ari wenyine bari kumwe n'abahungu ni ukuvuga ngo mujye ari kumwe n'abahungu si uko iwabo bamwimba ibyo akeneye ahubwo akunze n'utwo hanze bwo kugenda agira gute tw'abahungu agenda bamushukisha buri mugoroba ko buri mugoroba aba yagiye gusa nanone ababyeyi bavuga ko ngo bahorana impungenge zo kuba bashyira igitsuri ku bana babo birinda ko ngo bashobora kubarega ko bababujije uburenganzira bwabo bo umubyeyi w'iyabonye leta yamugenzeho ngo yatonganyije umwana kuko abana basigaye bajya kurega ababyeyi ngo barabatoteza babuze uburenganzira bwabo bigatuma acika intege muri kwa kumutonganya nko mu gihe yazerereye cyangwa se hari aho yagiye agataha Mukamana Mariserine umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ku murongo wa telefone yadutangarije ko bakimara kubona ko uyu mubare ko ukomeje kwiyongera ngo hari ingamba zafashwe zirimo no gusanga ababana b'abakobwa aho bari ubundi ngo bagahabwa inyigisho zirimo izibafasha kurushaho kwirinda ikibazo cy'abangavu baterwa inda mu karere ka Gatsibo ni ikibazo tumaze iminsi tuganiraho n'inzego zitandukanye kuko nyine byagaragaraga ko imibare igenda izamuka umunsi ku wundi hanyuma rero dufata ingamba n'ibyiciro bitandukanye kugira ngo turebe ko twakora ubukangurambaga cyane cyane gukangurira abayobozi kudahishira abantu bangiza abana b'abakobwa ariko noneho turi muri kampanyi yo kwegera abakobwa b'urubyiruko mu mashuri no gusaba ko hajyaho imboni kuri buri mudugudu n'ababyeyi babitaho bakabagira inama no kubigisha kuvuga wese
ikibazo rero twabonaga gikomeye aho umwaka ushize twabaraga abagera muri 892 bari baratewe inda. Imibare igaragaza ko mu karere ka Gatsibi imibare y'abangavu batewe inda bagera kuri 892, babiri muri bo bakaba barazitewe bari munsi y'imyaka 14, naho abari hagati y'imyaka 14 na 17 akaba ari 235, mu gihe abatewe inda bari hejuru y'imyaka 18 ari 655. Imwe mu mirenge iza ku isonga mu kugira umubare munini w'abangavu batewe inda harimo umurenge wa Kiziguro, uwa Ngarama ndetse n'uwa Rugarama. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Ni bamwe mu bana bo mu murenge wa Nyamyumba wa karere ka Rubavu batabaza bagenzi babo ngo bakuye mu ishuri n'ababyeyi babo, bakavuga ko ngo hari nubwo bamara kwitegura ngo bajye ku ishuri ngo bagahita bahabwa imirimo ituma batajyayo. Ni iki cyatumye utajya kwiga? Wari gukora iki? Ubu ngubu hano ko tukubona ujyamye subwo uri gukora iki? Ngavuye. Bari kujya baraduheza akazi ko kwahirira amatungo. Bari kudukoresha tujya kwikorera ibisheke. Ngavu bavagamo bakigira abashumba bakajya barajya kwahira, cyangwa bakajya baragenda bakiba ibisheke by'abandi bakabafata. Nuko nyine hari ngo umwana w'iwabo ubundi umvaga inuze urunana wa mwana witwa Ntarama, harimo ababyeyi banameze ko nyine yagera avuga ngo yakora homo wake tayari, bakamubwira ngo niba atagiyeyo barabishwanya bikubuzaga igihe cyo gusubiramo amasomo. Uyu mubyeyi aganira na BTN TV yagarutse ku mpamvu ituma aba bana bakoreshwa imirimo ivunanye. Iyo ndakandu ufite bibaga ngombwa ko ushakisha ikiraka cyangwa se waba waranguye ngo utwo dushe, kuko avuga ati uyu mwana nandwaze angeze ku soko ndebe ko ndabona mu dufaranga twinje turabatunga. Nanone uyu mugenzi we aganira n'itangazamakuru yanenze ababyeyi bakura abana mu ishuri bitwaje impamvu zitandukanye, ngo kuko mu nshingano z'umubyeyi harimo no gufasha umwana kujya ku ishuri. Uruhare rw'umubyeyi ni uko yashakira umwana amakaye, ikaramu, ubundi akamushishikariza kujya kwiga uko bikwiye. Umwana yananirana umwarimu yagutumaho, nawe ng'umubyeyi ukajyayo ukajya kureba imbamvu umwana atiga, urukumva ubwo byo bikaba nabyo bifite imbogamizi. Rero hari abana bamwe bazaga hano ku mashuri, hakaba abana baje kwiga wajya kumva ungatwe turi hano mu nduza ku muhanda, wajya kumva abana baravuze ngo babiri ngo babashubije ngo barabirukanye ko mutize ngo baratwirukanye ngo kuko bataturihe amafaranga gukurya. Uyu muturage akomeza avuga ko ngo abana bakurwa mu ishuri iyo bamaze gukura ngo batangira kunanirana ngo kuko badakora icyo bashatse ngo nkuko babikoraga bakibakura mu ishuri. Yamaze kwegera ngo hejuru amaze guca kenge na warakunaniraga noneho utagishobora kumubwira ngo ikorere guno mutwaro, kuko yari mutoya uramutegekaga bikemera, yakegera hejuru akakunanira akangu noneho ahitamo kujya mu mugi ku muhanda, nuko akibera inzererezi. Urugo ni ishuri ry'ibanze, babyeyi mwite ku bana mubashakire ibikoresho nkenerwa. Turabasabaga ko baduha akanya ko gukora etide na homework, ubundi bindi tukabibakorera turangije. Ni kubasaba kugaruke ngo abana nibabasubize mu mashuri, nibanga kubasubizamo ubuyobozi buzabakanira ububakwiriye. Ku murongo wa telefone BTN TV iganira na Mirindangabirike, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamyumba, yagize ati kuvuga ngo imibereho mibi akabuza umwana kwiga bivuze ngo niba bafite imibereho mibi n'umwana akabatiga bivuze ngo na wa mwana imibereho azagira ni nk'iy'umubyeyi. Rero uwo mubyeyi waba afite iyo mitekerereze, cya mbere tugomba kumugira inama atanabyumva tukamuhana. Zimwe mu ngamba zashyizweho na Leta mu rwego rwo guharanira ko na mwana wafutswe amahirwe yo kwiga ni uburezi kuri bose, byongeraho ko na mwana ugomba kwirukanwa ahagezwe impamvu runaka, ni mu gihe nanone mu gitabo cy'amategeko ya n'ibya mu Rwanda ateganya ibihano ku mubyeyi n'umuntu uwo ari we wese ukoresha imirimo ivunanye umwana uri munsi y'imyaka y'ubukure. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.